bose basoka mu rwambariraho mu kanya amakipe ajya gutana mu mitwe. Ikipe ya Rayon Sport yarusha amanota ane ikipe ya APR ikaba inshuro zigera kuri 96. Tera umupira muremure, mukina umupira akozaho kona mbere ikipe ya Rayon Sport. Shile Pierre akoze save, akoze save ikomeye cyane kuri iri shoti, atangiye kurekura amashoti hakiri kare cyane kuri moto ya kabiri rwose. Shatu Ramadhan Ikaraze, umupira Mucyo Didier Junior. Turaza kuba dutembera tureba amarangi bahite yariya, niyo mugabo Claude yamurura inyoni yarafenta abona nashaca hagati y'abakiri babiri, abona nariya bamutereka hasi, nigena Crema mutereka hasi, ni kufra nubwo ni metero yari kadi ya njano cyane. Ingekuwa kadi ya njano hapa kwa Onana, urabona ko yaramaze guca hagati y'abakiri babiri, yaramaze kumucenga neza yinjira mu rwego rw'amahina, nigena Crema mutereka hasi. Ingekuwa kadi ya njano hapa we n'umudefenseur wa nyuma nyuma yo kumwera imina yarasigaje kwinjira muri box ubona agatera mu izamu uwitwa Cucuri hariya. Aturebe Onana, Onana akarega umupira hari uca mu rukuta, umupira wakuruze kuri deuxième poteau ariko umupira niwufata neza ujya hanze gusa warakaramaga ko habayemo na kona. N'ubundi ubona ko Miri ishobora kuba yawukozeho, yari yafungishe urukuta neza uyu mwana bita Ishimwe Pierre. Niyo mpamvu ubona ko umupira yawukaraze uca ku ruhande gato rwa Miri kuko ikintu ukuntu ifunze ariko uca ni nka nigena Crema. Atasiyo hariya nigena Crema bamushyiraho umubiri, reka turebe Kamara uwitwa Cucu Rapapona Leandre buriyo sambe Onana aproteja neza cyane kwa Crema araryama agerageza kumukuraho asa n'umusunika. Cucuri wakurikiranye akisi yose uko yagenze, niwe wabanje yaramuri imbere araryama bwa mbere niwe wamukuraho, bwa kabiri asa n'ukora ku kaguru ke, yakoze ku kaguru ka Kamara. Wewe ushobora kuvuga ati ni ikosa riri soft ryoroshye ariko habayemo contact hagati ya Crema ndetse na Kamara. Possession yari ya Kamara uwitwa nigena Crema araza Kirigiro Rage ari mu bakiri batatu shot kona yini Ragaro atasiyo ari ya kubita avuga bati ashobora kuba habayemo akaboko kuko nyuma ya bicycle kick ahise awukina n'umutwe. Ndizeye Samuel uragenda usanga akaboko ka Ganijuru Eli, urebye n'umupira uvuye kwa Samuel ukubita Ganijuru ko urebe nuvuga ngo Samuel akuyeho inabwo yabanje gukora ku gice cy'umubiri byibura ugakora ku kaboko nibwo ashaka gusifura penalty, gusa akaboko wakozeho mu buryo bugaragara. Ibi ntabwo iyi ntabwo iba ari penalty, urabona Samuel yawukuraga awukiza uwitwa Ganijuru yavagaho, ntabwo amaboko afunguye nta mupira ari kubuza kujya mu izamu. Nuvuga ngo ibi ngibi umusifuzi arabereka bigakomeza nk'ibisanzwe, ayitanze rwose urabona ko abafana bose urabona ariko tera umupira muremure, reka turebe uwitwa Adolphe Mukirere umupira rya maneza ahita awushyira hanze. What a shot! Ramadhan yongera kwibutsa abanyarwanda ko ari umukinnyi w'umuhanga bukomeye, funga umupira n'iburyo, tera ni mosa arebana na Adolphe, tereka mu nguni ariko Adolphe araryama utereka muri atasiyo. Reka turebe Aniseti, Aniseti acenga akamenshi bwa kabiri acomeka agapira, reka turebe Yannick funga epiyara kimwe Rayon Sport ubusa. Yannick ahagurutsa abafana no kuri Stade Regional, yari asigaranye n'umuzamu ku kazi gakomeye bwakozwe na Ishimwe Anset winjiye mu kibuga asimbuye Marshimo Jabel, acenga neza cyane defense Yannick. Agapira tane ku kaguru k'imoso Bizimana Yannick abwira Rayon Sport n'ubwo nagukiniye ntabwo byambuza kugutsinda, aterekamo igitego cya mbere cya APR FC, kimwe cya APR Rayon Sport ubusa. Bafana rwose
bahagurutse hano bikipe APR bacana ama fireworks hano imiriri imiriro muri stade ya Kigali. Ishimwe Claude Cyucyuri na Ishimwe Aniseti. Ubwo rero